kwifuza ni icyaha. Ni icyaha. Ibiriti ni icyaha. Oya, ariko sine icyaha. Byaba icyaha, ariko sine icyaha. None, ufashe icyemezo nyacyo. Ukavuga uti ngiye gutera imbere. Ntawe nteye gatarina. Netindo ritobora. Cyangwa se umutarimbo. N'inyondo runubu. Ngurugi metalike n'amatafari yubatse urukuta utigeze uterera iryiriye. Utobora utwara ibyo atunze. Ku mitwe cyangwa ku gituma. Ukifuza uti cyama nkakira. Nkabikirangirire. Nk'umuherwe Bill Gates mbikesha ubwenge bwanjye n'umutwe wanjye. Ibyo se ni icyaha? Oya, uko kwifuza si icyaha. Ariko kwifuza ni icyaha? Yewe, hari aho biba icyaha. Icyaha kibi cyane, kingana kugwa mu cyobo. Ikirenze, none, none bitaba icyaha. Niko, reka nkubwire. Ubonye umusore usobanutse w'ipfupfu nk'iry'imfizi. Ibituza ni nk'amabimba, ni nk'imisozi ituranye, reba nka Jari na Shyorongi. Uburebure metero ebyiri mu gukina basketi, iyo ajya gutera mu nkangara, byoroshye nko kunywa amazi, abikora nk'uwikinira nko kunagura unyogwe mu gasorori. Warangiza ukamwifuza, uturiya niwe nshaka, icyampa kankunda. None se, niko muko, urumva atari icyaha, icyaha kibi cyane. Irebe koko nawe, ntufite metero imwe, udusantimetero turengaho 30 sitwo twinshi. Ariko watunaye, tuwenda nkube na gatatu, ibyo ntacyo bitwaye, umutima wanjye umukunda, atawutwaye bazampambe, mana uzampandongore, ndashaka ko ariwe tubana. Ese kudatekereza ma, ngo ugere unagereranye, iyo ushishoje neza, hari umusore nk'uwo, nawe utekereza, akabigira icyifuzo, ati ni indeshyo yanjye n'iyi mari ntunze, ndifuza umukobwa wakuze yirondereza, waheze ku nonko, wakuze abyigira hasi, mbese amahwari nk'inguri cyangwa ibinyabijumba, ati niwe ndarikiye, ku buryo mwahuza. Kwifuza ni icyaha, icyo ni icyaha, byaba ni icyago kingana kugwa mu cyobo. Araga radio zaraje, telefone urazifite, nawe ugahamagara. Aroda, ni kuri radio. Ndashaka umukunzi. Nitwa Teresi Foro. Uburebure, ni 50 meters. Mfite 3 yisumbuye, segonderi. Seritifika sinayibonye bakoze ikizamini ndwaye, ariko nzi guteka ku myaka 23, ndaririra imodoka ya patro. Ndashaka umukunzi, umukobwa, w'imyaka 24 urangije masters, isura imibiri yombi, afite akazi keza bayakora nko muri banki, nibyo byaba ari byiza. Akaba afite umutima mwiza, akamfashiriza umuryango, akaba asenga Imana, ku isura sana misi. Kopa telefone mbesire. Hasoni, muginga gusa, ufite masters, isura umusazi, ko widumbukiza nk'isazi. Masters urayizi, kugonera mu mandazi kurusha indindagizi. Akaba sana misi. Misi sani serivisi. Misi sani sosiyete, icuruza amasabune n'uburoso bwoza imodoka, wariho wenda wajya wisanzuye, utagombye kwisobanura. Fite masters usa na misi. Koko umukobwa nk'uwo wisiga amavuta akamufata, agaseka akanyura abasirimu, mu gatuza afunze shinyo, winyonga barangara, ni wakwiye mutindi. Utekereza nk'umutereri, umutobebe gusa na kumukaritasi, utambitse ibirenge byasatuwe n'imyate, nk'uwigeze kujya reka bakakuzamo ibisogoro. Ariko uti misi, ntuzi kwandika ku rubaho ibiganza n'ibikota, intoki n'urubito, ariko uti misi. Niko, ubwo se nk'uwo mukobwa uteye utyo tubwiye, ajya kwifuza, ajya gusenga yinginga, ati Mana ngirira impuhwe, umpangire bimpire nyagasani, nzaguhigura nyir'ijuru, ati Mana ishobora byose urampangire, nzabona umusore unkwiye, andongore mbyare mpeke, ariko ikigenderwaho dawe data, azaba ari umuhirimbire, uremye nk'uko jonjoye, w'insharankima hose nyagasani, w'inshonda abakecuru, umusatsi w'urushoki, ushaje nka sarumfune. Ku buryo mukwiranye, mukazaba mwihuza. Kwifuza ibidahuye no guhuzagurika, no guhubuka mu bwonko, no guhitagira. Mana ujye ubiduhanira. Ariko kwifuza gutera imbere, umuntu agatera intambwe, nawe ateye intugunda, ni umushinga ushoboka, Mana ajye uwushyigikira. Musahinda, numvisha muvuga ngo icyaho ngaho, ngo rukundo. Ariko urukundo nyabaki? Ko mbona munsetsa. Kera bakibashakira bagashyingira umuhungu n'umukobwa ataraca iryera. Harya nimumbwire icya mbere barebaga. Barebaga iki? Soko umwana wagiye atazicwa n'inzara rwose.
ubwo se si imitungo none murata yanjwa ngo rukundo rukundo oya reka dufate urugero rufatika ku myaka 30 umusore n'umukobwa barangana bombi umwe yogera Mariyota agakukayota kazuba mu dutaratara tw'umukara agaramya ruri kirere bamumasa ibirenge kudutebe dushashe nk'udutana undi yidumbaguza mu kimoteri asomana n'imisungwe yogana n'inyagaruzi yahandurira n'imitido agakuka sindisayo ku rukundo ruzabahuza bandike save the date badutumire basezeranye vatese ryarise biciye hese kwifuza n'icyaha mujye mugereranye usoroma ibigusumba ugatokora ugatukura amaso kwifuza erega hari n'abifuza ugasanga yabigize intambara uri igikaratsiriri uti bajye banyita akazungu utabinyise kandi nzamuzunguza njyewe uri mugufi uti banyite gasongo uzabirengaho nzamusekura njye reba urakuze ushaka kuba umusaza mukecuru umusaza barabikwita ugasara none se uri mahinja duteranye ya pampex Oya, ndebera nkarurinda. Indiranga na kabindi. Ngo nibamwite rudasunga. No mugore uyimurusha akarakara gatongana ati kuki ntitwa maneke. Uko kwifuza n'icyaha. Kiruta kugwa mu cyobo. Mana uje biduhanira usibe kwihanukira kuko niwe nshinze kutiyakira. Wewe wifuza iki?